Uraje urahagarara hano. Kangira vuba umugabo wanjye kandi nakare nakuye ayoye narindushe ayiwe inzara yari yo kunyica pe. Sarafine muvaho sha. Ego koma wakigoryi hano ibintu igihe watekeye ibintu biri he? Ariko umugabo mwiza Warugogeye mvuye pindi. Ijambo gusa mvuye wampaye Kakari amafaranga yo ndagi. guhaha. Mvuye guhaha gahaha ibibaye. Aha ntawamenya. Impamo y'Imana ndebera ibijumba ya hasi. Warugogeye ibyo bintu wahase. Si ibyo wampaye se? None nibyo naguhaye bino bintu ibintu bibiri byo wahashe. Erega byarahenze. Byarahenze. Ngaho ujya kuzana n'utuboga. Utuboga mama, utundi. Uzane wenda n'ibishyimbo. N'ibishyimbo. Amafaranga. Amafaranga, amafaranga. Amafaranga se njyewe nawe ukoraniye. Kaga bwera. Tanzamuraho ntuza. Nakuzanye iwanyu wari ubuze iki? Wari ubuze iki? Ngaho mbwira ngaruke. Mbwira ngaruke. Ntakwaje ngo ufite amakarisha. Mva muko urumva. Nanjye wamenye ngo jya guhaha cyangwa ubyihorere. Jya guhaha disi. Urohe mu nda. Urohe mu nda. Wewe urihe? Wewe nawe ndaguha uraba uri kwihahira. Ntabwo uraba uri kwihahira. Wakigogi ibi bijumba biramaza kuko uvugisha ukuri ibi bijumba biramaza. Ugira inda nini ntabwo biraguhaza. Ko bizi ufite inda imeze nk'ikidomoro ibyo bintu biraguhaza. Niba bitaraguhaza niwe ugira inda nini. Inda bitarahaza. Mfitiye wowe imbabazi ahubwo wumva wakigogi umva. Kiri kureba nk'icyashonje. Wowe se utari ahubwo kaje guhaha. Ahubwo avuga ibyunguka ibintu bireke. Ufite ijana. Izo mboga usanga ahangaha usanga none ubwo ngubwo wari ubimaze gusa mwana ako gusa se kuri kuvuga bibiri.